Ariko ndagira ngo ngire icyo nibwirira abagiye gukora ikizami cya leta, abari mu wa gatatu no mu wa gatandatu. Ejo ku mugoroba hari umwana na telefoni twavuganye gutyo, mvuga n'ababyeyi be, ndamaze: "Witegura ikizami?" Ati: "Nditeguye rwose." Ati: "Hari n'inkuru nziza batugejejeho." Ntizi inkuru nziza ni iyihe? Ati: "Batubwiye ko ibizami bazaduha ari uguhitamo, tuzaduhitamo ibisubizo, tuzajya duhitamo ibisubizo." Bana, ndagira ngo mbabwire ko ibizami mugiye gukora ntabwo ari uguhitamo ibisubizo. Murabyumva neza? Ntabwo ari uguhitamo ibisubizo. Baguha ikizami, ikibazo ukagikora, ukabona igisubizo, none ukabona guhitamo. Murabyumva neza? Abashaka guca iy'ubusamo ngo babaye ikizami bazahitamo ibisubizo, ndagira ngo iki nacyo tuva aha ngaha, abiga umwaka wa gatandatu, P6, senior 3, senior 6 n'abandi muri mu yindi myaka, ntabwo ikizami mugiye gukora ari icyo guhitamo ibisubizo. Ubwo icyo nshaka kuvuga cyumvikanye neza. Aha ngaha ndagira ngo n'abarezi, abadirektori b'amashuri, nimutaha mwumve mwise abana bataje, mubabwire muti: "Musenyeri avuze ngo ntabwo ikizami muzakora ari icyo guhitamo ibisubizo, ni icyo gukora ibibazo mukabona igisubizo nyacyo." Ibi ndabivuga kuko mutitonze bishobora kubyara ibindi bintu bitari byiza.